Noneho harahiye harakongotse uyu minsi Mutesi Jolly watangiye kwitwa indangamirwa kubera gucudika cyangwa gukundana n'igisaza gikuze cyane cy'imyaka 53 cya Tanzania. Ngo gicuruza roketi, ibibunda ndetse n'ibindi bintu bikomeye cyane, aho Miss Mutesi Jolly ngo ari kurya cyangwa ari kunyunguta ifaranga ryacyo. Mbega abantu bari kumwita indangamirwa, dore yuko kuri ino mihanda batangiye kumugarura amagambo yavuze ya kera bagira ngo bamuryoze. Ubundi washaka kuvuga ko inyana z'imbwa dufite cyangwa zijya tubona cyangwa wavuze wowe nizihe? Ntabwo numva n'impamvu umuntu ajya kurakazwa n'ibintu bamubwiye by'ukuri. Asongo yeye mumbari nanga. Uyu minsi Mutesi Jolly wabaye urw'amenyo ku mbuga nkoranyambaga, dore yuko bari kugeraho batera story za Miss Jolly, abantu bakamuha inkwenene bakavuga ati dore wa mu minsi umwe watangaga speech zikomeye cyane za motivation zo kubwira abantu ngo bave mu byo barimo, ngo biyegurire umurimo bakore cyane kugira ngo babashe kubona iterambere. Naho iryo terambere yavugaga yarikeshaga ibisaza cyangwa ibisaza by'ibimiliyoneri bikize cyane bikomeye, ngo bifite inganda n'ibiki byose, ariko abantu ni ibicucu, ngo byajyaga bimushuniraho, byamara kumushuniraho ngo bikamusunika bikamwereka yuko afite ubuhanga bukomeye ndetse n'ubwenge, kandi ari za rubagimpande biri gukomeza kumusesekamo, bimwumvisha yuko ari uwa mbere kandi ari umukobwa uzi ubwenge. Uyu Miss Mutesi Jolly rero mu kuba urw'amenyo ku mbuga nkoranyambaga, dore yuko nawe yahise abyitarutsa akavuga ati shwi da. Ariko abahanga mu gukora iby'ubuhakazi bagacukumbura bagasanga nyamara ibintu byageze iwa Ndabaga babitangiye kera banabigeze kure, dore yuko ngo bajyaga bapanga guhurira mu Bwongereza bakabikora nk'abari gutembera muri Kigali, bapanga guhurira mu yandi mahanga ya kure bakabikora nko kuva Kimironko ujya i Remera. Uyu Miss Mutesi Jolly ukomeje kunyunguta ifaranga ry'umuherwe wahebuje, ngo dore yuko ngo yari agiye kumugurira imodoka y'icyaka kiri mu rwego rwa za Barabasi zimwe za ba Melody, ngo ndetse inazirenza ibiciro. Ariko iyi story y'uyu mukobwa no kwita abagabo inyana z'imbwa, noneho bamwe barimo baravuga yuko ngo yasanze imbwa nguru, noneho ngo umugabo udafite ibiceri wese ngo nta kintu aba avuze ngo ni inyana y'imbwa, ubwo wabyita nk'imbwa y'umusega kuko yasanze urubwa rukuru. Gusa ibyo yuko yari afite n'ikibazo gikomeye cyane cy'uko mu Rwanda atabasha kubona umutereta kubera ko bose yamaze kubaca amazi abanyuzamo ijisho abatuka ibitutsi bigiye bitandukanye. Uyu Miss Mutesi Jolly ibyo bikomeje kuba akamaramaza, dore yuko ngo n'umukire byamugeza akandika cyangwa akavuga ati ngo umwanda wose mwamvuga ngo njye nta kintu uvuze kubera ko ngo nakuriye mu mwanda urengeje uwo nguwo muri kuvuga, dore yuko Miss Jolly ashyushye atuje atimaje, ngo yigiriye mu rugo rwa kabiri, dore yuko uyu mugabo afite umugore wa mbere ngo agomba kujya ahera ku wa mbere, yarangiza yakumva akeneye kwidagadura akajya kwidagadurira kuri Mutesi Jolly nk'umugore wa kabiri. Nk'uko namwe mubizi umugore wa mbere agira ijambo, uwa kabiri nta kintu aba avuze. Nk'uko bimeze, nk'uko mwabyumvishije niko izo nkuru zihagaze. Miss Mutesi Jolly ibyo bikomeje kugenda bicicikana hirya no hino, ari nako bivugisha abantu nk'amangambure, nta n'utabivugaho yewe nta n'utabitindaho, kubera ko ni ibintu bikomeye cyane kubona umukobwa twari abantu benshi cyangwa abakobwa benshi bafatiragaho urugero yihereranywe n'igisaza cy'imyaka hafi 60, dore yuko bamwe bari kuvuga yuko iyo myaka twavuze ari mikeya, abandi bavuga yuko ari nko muri 60 n'indi. So Mutesi Jolly rero nakomeze yenjoyinge, aryoherwe n'urukundo arimo nyine, ntabwo twamwifuriza nabi, no kugira ngo tubivuge ni ukugira ngo bimenyekane yuko wa mukobwa wacu yabonye umukunzi. So kora subscribe hanyuma dukomeze dutwike hashye ibintu bibagereho gatanu ku kandi.